perezida wa repubulika icyo namusaba nicyo namwifuza nicyo nanamusaba cyane namusaba ko yagumye akatubera amaso akagumya akatubira nako umuyobozi mwiza nkuko asanzwe atubera umuyobozi mwiza Imana ikamukomereza amaboko nicyo mwifuriza ubundi rero mubonye nanjye ikintu namusaba mfite icyifuzo ku mutima wanjye nukuri ibintu byose yarabidukoreye nako nta kintu atakoze yaduhaye amazi yaduha amashanyarazi mu rugo mfite amazi mfite amashanyarazi mfite umutekano mukuru adushakira ubundi abana bacu biga neza ariko igikuru nuko namusaba ivatiri nziza rwose nkagenda mvuga ubutumwa ajya no mu mahanga nicyo nkajya ngenda namamaza izina ry'Imana nanjye iri muri vatiri akama n'umushoferi atuwamuzana perezida wa repubulika Paul Kagame namusaba ko yanyihera ivatiri nziza akama n'umushoferi maze nanjye nkajya ngenda namamaza ubutumwa mu Rwanda hose ndetse nkazagera n'imahanga bakunze Iyobokamana TV iki kiganiro kirakomeye kurikira ntucikwe Anshuti bakunzi ba Iyobokamana TV turabasohoje mu izina rya Yesu ni kwa kundi mumaze kutumenyera ko tugira gutya tukazana umukozi w'Imana maze tukabasha kuganira nawe abakozi b'Imana tuzana baba bafite intego zitandukanye ariko zose zihuriye mu gukora ivuga butumwa bamwe babara ababwiriza butumwa abandi babara bafite ubuhamya bukomeye bya bindi ngo iyo Imana ishaka kugukoresha ibintu bikomeye irabanza ikakunyuza mu bikomeye ikagukomeza ikaguha imbaraga zo kuzakomeza abandi uyu ro turi kumwe nawe agiye kudufasha mu ivuga butumwa nyine nkuko umuhamagaro wacu uri reka rero dutangire tumusuhuza ati mwiriwe neza kandi murakomeye mwiriwe neza namore y'Imana yego amakuru neza tuguhaye ikaze ku Iyobokamana TV yego murakoze ninde rero tugiye kuganira muratangira mutwebwira nitwa Michel Bizimana nturuka mu kagari ka Kabare ndi umukozi w'Imana muri umurimo w'Imana ikabare ku mudugudu w'Ikabare ndi umunyamashengesho kandi nkakunda gusenga cyane nkunda umuntu ukunda karago kandi nkakunda kwizera Imana kuko inkorera imirimo n'ibitangaza nkabibonesha amaso yanjye ubwo rero narije nyine ngo tuganire ku buryo nkubwire iby'Imana igenda ikora imirimo n'ibitangaza cyane nkabibonesha amaso yanjye bikagaragara n'abantu ndi umuntu ukunda gutanga ubuhamya mu rusengero abantu bakishima nkubaka umurimo w'Imana gutyo mu buhamya bwayo ibintu byiza cyane bakunze Iyobokamana TV uyu tuzanye rero ni umuvuga butumwa Michel mwambyumvishe yuko abarizwa mu itorero rya ADP ni mu karere ka Kayonza nyine ku mudugudu wa Kabare muri paruwase yehe buriya paruwase ya Muhazi ndi umuririmbyi nkora umurimo w'Imana ndi umuririmbyi nk'amandirimo muri korali yaho nkuru bita Urumuri ni ibintu byiza cyane rero Michel amakuru ni meza murakomeye cyane turakomeye turashima Imana mumaze igihe kingana iki muri mu murimo w'Imana ngiye maze imyaka 13 nibwo nabatijwe ariko Imana yankuye ahantu hanini cyane nari ndushye ndembye cyane nuko rero nza guhura n'Imana ijwi ry'Imana rirambwira ngo ninjye gusenga nukuri nari ndushye cyane ariko mbere gato natangira ntanga ubuhamya bwo guhera muri 94 nukuri by'Imana yagiye inkorera mpunga narahunze cyane ngera ahantu bita kuri komine Muhazi Imana irahandindira mvayo nukuri ndakomeza ndagenda ngeze ahantu bita Kavumu naho Imana inkurayo ngera ahantu bita Zakira mu ruziyo Imana inkurayo irangarura ariko ingaruye naragumyeje ndazanigira mu byanjye nukuri sinita ku by'Imana ndagumya ndanywa nzoga nkajya nk'inzoga nkasinda nkandwanya nkanywa itabi cyane ndetse nkanarwana nari mfite umusatsi nari ndwaye uburwayi bubi cyane bukomeye nenda gusara mbega narataye umutwe nkajya nikorera igare nkavunika cyane mbega nkaruha nkanywa itabi mu mudugudu wacu bose barabizi bukeye rero nza gufata ingamba ijwi ry'Imana riza kumpamagara nza gukizwa kuvuga mbonye Yesu rero najyaga nkora ibiraka nkakora imisiri none Imana nukuri yankuye mu biraka by'imisiri iranyambika ingira neza iranshyigikira nukuri n'ibintu byinshi Imana yagiye ikorera rwose iranzamura iranshyigikira ingirira neza abantu barabibona n'Imana irabibona nukuri ndayishima ubu ngubu yankuye mu byaha inkura mu businzi inkura mu busambanyi inkura mu bintu byinshi cyane yangiriye neza
bakunze Iyobokamana TV urumva ubu n'ubuhamya bukomeye ati Imana yankuye mu byaha inkura mu businzi kunywa itabi mu busambanyi ndetse no mu rugomo rwo kurwana n'ibindi byinshi. Umuntu wenda udukurikira kwibaza ngo ibyo wabimazemo igihe kingana iki cyangwa ni ibiki wenda wibuka uvuga ati ati nari umunyamabi nakoze amabi menshi cyangwa nakoze ibyo byaha ku buryo hari igihe njya nibuka byari bigiye kunkoresha amakosa ya naya ku buryo ndashobora kubyibagirwa wenda n'abadukurikiye ngo bamenye yuko Satani nta kiza agira ahubwo ibye ari ukugira nabi gusa. Mu by'ukuri rero ibintu nakoraga bikagaragara amaso y'abantu, najyaga ndwana cyane mu rugo umugore nkamutesha umutwe nkarwana nawe buri gihe akabura yaho kanagenda mu nzira yaho kanahora mu nzira n'utwana. Ni ukuri ariko maze gukizwa neza Imana imaze kunyegera maze kwifatira umwanzuro nako n'Imana yawumfatiye numva ndanezera umutima wanjye waruhutse. Ni ukuri nkora mu bintu byinshi, nkora muri izo nzoga iranduhura mba numva umutima wanjye unezerewe. Ni ukuri ubwo mpita mfata ingamba njya muri korari ndasenga, mbega ubundi yubatse nta kibazo mu rugo, amunyu uraboneka n'isabune iraboneka, ariko ubundi ntacyo najyaga mboneka. Nigeze kurwara uburwayi neza ndiheba ariko koko nuko Imana iza kumvura. Nari ndwaye se narahindutse, none dere wabireba neza ise yaragiye kubera gusenga Imana. Nanjye ubu ndarya nkaryama neza, najyaga ndara n'imyoje, ariko kuva maze kubona umwami Yesu kuko agira neza ko imyozi byose byavuyeho, Yesu yaranduhuye. Rero ni ukuri nshimye Imana cyane kuko ari umukozi w'umuhanga. Icyo nabwira nanone abantu bari kiri inyuma cyane ni ukubahwitura, ni ukuri bakamenya Imana, bakamenya ko Imana ishobora byose, hari ibyo yakora kandi bakajya bizera Imana ko ishobora byose. Abakozi b'Iyobokamana TV mwabyumvishe ati icyo nabwira abantu bari kure baki kiganiro nuko nabahwitura nkababwira yuko gukorera Imana ari byiza, nkababwira yuko ari Imana ikura ku cyavu ikicazanya n'ibikomangoma, nkababwira yuko ari Imana ihindura amateka ku wayizeye. Urumva ni ibintu byiza cyane muze. Noneho rero umuntu uri kure biki kiganiro aribaza ngo umuntu wari umunyamabi gutyo w'umusinzi w'umusambanyi mu rumogi akora ibintu byinshi byangwa n'Imana, yaje rero gufata umwanzuro kwakira agakiza gute? Byaje ryari? Yabwirijwe nande? Wagiye mu rusengero wenda barabwiriza uri hana, byagenze gute kugira ngo wisange wakiriye agakiza? Nanjye nabibonye gutyo, Imana igushaka iraguhamagara, mbega yancishe mu bikomeye kugira ngo nanjye nzabukomeye kandi nkomeze n'abandi. Ni ukuri ndetse n'ibitangaza Imana iba yarakoze nk'uko kuvugira kuri radio, ntabwo ari njye nabwo ni Imana, ntabwo nzi ko nzayivugiraho, nabyo n'ibitangaza by'Imana. Ni ukuri ntabwo nuko babeshya, nubuhamya ntanga njya nkunda kubwira abantu bati kunda kwiyemera. N'ubu rero n'ibitangaza, iki ni ikimenyetso kinyereka ko n'ibindi byose bisigaye inyuma izabikora. Najyaga nararushye narabuze amafaranga yo gutanga mituweli, ariko ubu ngubu nsige nanga ibihumbi 27 mituweli y'abana nkabasha kwirihira kubera Imana. Abana bakiga. Ni ukuri nkizera ko Imana ishobora byose. Icyo nabashishikariza abantu rero no kwizera Imana. Ndi umuntu ukunda gusenga kandi nkasengera igihugu cyacu cyane, nkunda igihugu cyacu cyane. Niyo magurutse mu rusengero njya gushima Imana, mbanza gushima ko Imana yatugira neza, iturindira umutekano w'igihugu, mbega nkunda igihugu cyacu cyane kandi nkakunda kugisengera no kugisabira umugisha. Iyo usengera igihugu nkuko bivuga ati nkunda kugisengera no kugisabira umugisha, niki cyaguteye inyota yo kumva cyane cyane uhorana iryo shyaka ryo gusengera igihugu? Ni ishyaka kuko hari aho perezida wacu Repubulika yadukuye mu bwigunge, iduha inka, iratwubakira, yubakira ababyeyi, yubakira abapfubyi n'abapfakazi, mbega ntiyarobanura ku butoni abantu bose ingeri zose arazishyigikira. Ni ukuri ni umubyeyi mwiza perezida wacu Kagame, ndamukunda. Ni ukuri yagize neza. Ubu tudafite uwo mutekano ntabwo najya kuri radio ngo mvugire kuri radio. Icyambere nshingiye no gusenya Imana, rero ubundi tugasengera n'igihugu cyacu, nicyo gikuru nabonye kiza cyane. Umuntu aguhuje na perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame akakubwira ngo gira ibintu bitatu umubwira cyangwa umusaba, wamubwira iki cyangwa wamusaba iki? Namubwira ngo urakagira abuzukuru n'abuzukuruza n'ubuvivi byose. Ni ukuri pe, nkamushima rwose, nkamukora no mu ntoki, mba numva mukunze cyane rwose. Wenda Imana izaduhuza nawe mubona amaso ku maso. Niyo mubonye, niyo numvishije ijwi rye kuri radio numva nishimye, ntabwo nakora ubushinge bwanjye kuri radio mwumvishije. Wenda ni nk'irihe jambo wabuzi yaba yaravuze ukavuga ati iri jambo yavuze iyo nditekereje buri gihe numva ari inkoze ku mutima cyane, cyangwa ni kimwe mu byatumye mukunda? Wenda yajya avuga amagambo menshi, ariko niba ukunda kumwumva wenda yavuga, hari ijambo waba yasigaranye wenda rikomeye uvuga uti nicyo nkundira perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame?
nuko yahuje abanyarwanda. Urebye ibintu byabaye muri 90 abanyarwanda nk'ubu tukaba twese tuganira dusabana, duhuza dushingirana, tuvuga ibigwi byose, tugenda igihugu cyacu gifite umutekano naryo ku muhanda nkaryama. Nukuri mba numva nishimye cyane, binkora ku mutima cyane, numva ndishimye nukuri. Nuko nanga mfite ubuni nakanayimuhaye pe. Bakunze by'Iyobokamana TV mwabyumvishe, uyu ni umusaza, ni umukozi w'Imana wanyuze mu bikomeye, iramukomeza kugira ngo azakomeze abandi, aho yatubwiraga ati nkunda gusengera igihugu cy'u Rwanda cyane, ati nabo tumenyeranye barabizi, yongeye gushima Imana buri gihe, ndabanza ngafata umwanya wo gusengera igihugu cy'u Rwanda ndetse na Perezida wa Repubulika Paul Kagame, kuko mukunda, kuko yavanye u Rwanda ahaga mu mwaka 1994 ayobora uruganda rwo kubohora u Rwanda, none u Rwanda rukaba rutekanye, ruri mu mahoro ndetse ruri mu mutekano, ruri mu ituze. Ati ni ibintu byiza cyane, ati cyamuzana Perezida wa Repubulika Paul Kagame, ati namusuhuza maze nkamukora mu ntoki, nkabanza nkamushimira, nkabanza nkamusabira kugira abuzukuruza ndetse n'abuzukuru n'ibindi byose. Nyine mwabyumvishe ko burya ahantu hose baba bashima ibyiza biba bikorwa n'ubuyobozi bw'igihugu cyacu. Muze twakomeje rero twikomereje mu ivugabutumwa noneho rero ati naje gukizwa rero ndetse mba n'umuririmbyi, none ubu ngubu ndakomeye kandi ndashikamye. Hari abantu bashobora kuba bakiri mu byaha wenda ku rwego wenda nk'urwo wari uriho, ariko bakabagira amahirwe yo kumva iki kiganiro. Hari ubutumwa ushobora kubagenera, wababwira ngo iki? Wenda umuntu aguhuje n'abantu bari mu businzi, bari mu busambanyi, bari mu kwicwa n'ibiyobyabwenge, bari mu bintu bibi nk'ibyo ngibyo, wabaha ubuhe butumwa? Ubutumwa nabaha rero nuko bava mu byaha, bakava mu bugome no mu bwicanyi no mu busambanyi, byose bakabivamo bakabireka, ahasigaye tugafatanya gusenga, tukavuga ibyiza by'Imana ikora, kuko ikora imirimo n'ibitangaza kandi isaha yigeze irakora. Nakihanganisha abababaye cyane mu nzira zose naciyemo, nabo uko yangiriye neza nayo igomba kubagira neza, ntakijya kinanira Imana ku mugambi wayo, isaha y'Imana igeze irakora. Ati isaha y'Imana yigeze irakora, kandi kuko nibyo isaha y'Imana yigeze irakora. Hari ijambo ry'Imana ukunda cyane, iyo wenda urisoma cyangwa iyo uritekereza rikubera inkomezi muri wowe, ni irihe jambo ry'Imana muri Bibiliya waba ukunda cyane cyangwa wubakiyeho kwizera? Ukwizera kwanjye rero ijambo ry'Imana nkunda, icyambere icyo mbanze gushima n'Imana cyo muri uwo mudugudu wacu babanziho, ni indirimbo nkunda imba ku mutima wanjye, kuri simukadi y'umutima wanjye, indirimbo yo muri 82 mu gakiza, mu gushimisha Imana ko va mu mwami wakomeretse. Uzi kuririmba ntiwaririmba na gatero na kamwe? Wavuze ko umaze imyaka myinshi ukora umwuga ukora umurimo wivuga butumwa ukoresheje kuririmba. Mwami wakomeretse ni nge waziraga. Mwami wakomeretse nitwe waziraga, dore uko bagushyize muri abo bambuzi. Iyo ndirimbo ndayikunda cyane rero, utekereza nawe umuntu akomeretse aza gutabara, ni ibintu byiza by'agaciro, niyo nkunda cyane iyo ndirimbo. Ijambo ry'Imana noneho rero sasa muri Bibiliya nirihe jambo rikugwa ku mutima utajya wibagirwa, riri kuri simukadi y'umutima wawe nkuko wari ubivuze? Reka nzi ndebe muri Bibiliya ndikubwire neza. Reka ndebe ijambo nkunda maze ndibereke rero. Turabona warambuye muri Samweli wa 2 ni ku bice 6, nibyo niho ukuntu niryo jambo nkunda. Samweli bice 6. Haravuga ngo bukeye Dawidi yongera guteranya ingabo zose zatoranijwe muri Isiraheli, abantu inzovu 3. Dawidi ahagurukana n'abo bantu bose bari kumwe nawe, bava ibari Yuda bajya Zina, niryo zina ry'Uwiteka Nyiringabo wicara ku bakerubi. Nuko bakura isanduku y'Imana kwa Abinadabu ku musozi, bayitereka ku igare rishya, maze Uza na Ahiyo bene Abinadabu bacunga iryo gare rishya. Nukugera hehe? Bacunga iryo gare rishya, nuko barikura mu rugo rwa Abinadabu rwo ku musozi ririho isanduku y'Imana. Aho niho hamfasha rero. Urakundira iki rero? Makunda ko ari ijambo rimpumuriza cyane.
niryo jambo rimuhumuriza cyane. ijambo riguhumuriza cyane. Bakunzi b'Iyobokamana TV, uyu musaza turimo tugenda tuganira, urumva ko aratubwira ibintu byiza cyane, ati nkunda ijambo ry'Imana ryerekana uburyo isanduku y'Imana yacunzwe ndetse ikaza gushyika aho yagombaga kugera neza. Ni ibintu byiza cyane rero. Reka rero muzetu, niba tutaguciye mu ijambo, wenda niki kindi wumva watubwira turi muri iki kiganiro? Ikintu nababwira rero turi muri iki kiganiro ni ukuri ni byiza cyane. Nashoje mbabwira yuko ntago nari nzi ko nagera kuri iyi radiyo, nuko najyaga numva aho byaturuka, ariko nkabyumvamo nkakunda kubiremamo rwose, nkazumva ukuntu nzagerayo. None Imana ikora imirimo n'ibitangaza rero iza kuduhuza. Ndishimye cyane kandi nkushimira nawe n'abanyarwanda bose kuko mugenda mutugezaho n'aya ni amajyambere kandi iterambere ryiza ry'Imana. Ni ukuri nawe Imana izaguha umugisha kandi izagushyigikire. Inshuti bakunzi b'Iyobokamana TV, uyu ni umusaza Michel twarimo tuganira. Murumva yuko nukurikira ikiganiro twagiranye harimo ibintu byinshi byiza kandi bigaragaza yuko Imana ikura mu bantu kure. Reka rero muze tugushimire cyane, tuvuga ngo Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo y'abera, igukomeze, iguha umugisha kandi igukomereze mu ivugabutumwa yaguhamagariye, nuko ukomeze nyine utera imbere uko bwije nuko bukeye. Turagushimiye cyane rero kuba wemeye kutuganiriza. Murakoze cyane, nanjye ndabashimiye. Ni ukuri Imana izabaho umugisha kandi murakoze kutugezaho iyi radiyo. Ni ukuri najyaga mbitekerezaho bizaca, buriya Imana ntabwo igira uko ibigenza rero ngo uboneho byaca. Ibintu byose birashoboka, igikuru ni ukwizera Imana. Murakoze.